kandi ngo iyo ugamburiye mu makuba gukomera kwawe kuba gupfuye ubusa. Urumva? We nahagarare. Habakuki yaravuze ngo nzahagarara ku munara wanjye ndindi. Imana ijya ikora ibitanga. Ashobora kubona akabona Imana yohereje umuntu akaza akamwishyurira. Ashobora kubona Imana yohereje umuntu akaza akamuha inzu y'ubuntu. Nyarwanda baravuze ngo nta wuvumira itararenga. Sibyo? We rero nakomeza amaso ayahanga Yesu asenge nta kindi. Nubwo bamwirukanye mu nzu, nubwo akazi kahagaze, urumva? We asenge ntacogore, ntacike intege, ntagira ate, yiringira Imana ishobora byose. Ni Imana ishobora byose kandi Yesu. Hanze amaso n'uteze amatwi. Amazina yanjye ni Karara Constantin, ni umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana. Imana duhaye umugisha, iduha abahungu n'abakobwa. Rero turabakiriye kuri Karara Official TV nk'uko turi mu kiganiro cy'ubuhamya n'ijambo ry'Imana risa n'imitima. Rero tugiye gutangira. Bwa mbere nabagejejeho ukuntu narwaye nkaza gukira muri CHUK ariho narwara igihe kirekire. Icya kabiri mbagezaho ukuntu nashatse. None ubu ngiye kubabwira ukuntu nashomereye hafi imyaka 7. Noneho Imana ikaza kumpa akazi. Ubwo rero reka dutangire dusenga. Mwayimana Data, mu izina rya Yesu Kristu tugushyize hejuru, turaguhimbaje. Imbabazi zawe ziboneke kuri buri muntu uwo ari we wese utureba n'uduteze amatwi. Reka Mwayimana, turaguhamagaye Imana, Umwana n'Umwuka Wera, aba ari mwe muyobora iki kiganiro n'ijambo ry'Imana tugiye kuvuga. Reka abaryumva n'ukuri Kristu bibabere umucyo bamurikira kandi neza yayo ibabonekeho. Tubasabye twizeye mu izina rya Yesu Kristu umwami wacu. Amina. Rero turatangiye. Tugiye gusoma ijambo. Ijambo riri mu itangiriro. Tuvuga ku mbaraga z'amasezerano. Imbaraga z'amasezerano. Ifite amasezerano nta gupfa gupfa. Ariko reka twiririmbe uyu muririmbyi w'123 avuga ngo Yesu ni wowe musa mbonyemo amahoro nifuzaga. Reka tuyifatanye rero. Yesu ni wowe musa mbonyemo amahoro nifuzaga, najyaga nyashaka sinyabone, ngasuhuza umutima iteka. None ni Yesu maza wenyine, nta rindi zina nemera. Kubw'ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. None ni Yesu maza wenyine, nta rindi zina nemera. Kubw'ubugingo n'umunezero bibonekera muri we. Nifuza gukona kwinezeza, nita ku mukiza wanjye nkamwirengagiza, namwitaho nuko amfatisha urukundo rwe. None
ni Yesu mpaza wenyine nta rindi zina nemera kubw'ubugingo n'umunezero mbibonekera muri we najyaga njya ku iriba ry'iyi si mfite inyota nyinshi cyane nabangiye kunywa gaka mubwo nuko nka yabura nkiheba none ni Yesu mpaza wenyine ntari ndi zina nemera kubw'ubugingo n'umunezero mbibonekera muri none ni Yesu mpaza wenyine ntari ndi zina nemera kubw'ubugingo n'umunezero mbibonekera muri nuzuye agahinda n'ubwihebe mbuze ibyo niringiraga maze amaso yanjye arahumuka ndamure ba Yesu ndanyurwa none ni Yesu mpaza wenyine ntari ndi zina nemera kubw'ubugingo n'umunezero bibonekera muri none ni Yesu mpaza wenyine ntari ndi zina nemera kubw'ubugingo n'umunezero bibonekera muri we amina ako nakari kanyuzeho iyi ndirimbo ni nziza rero inshuti z'umusaraba nk'uko nari mbabwiye ngo mbabwiye ubushize nari nababwiye yuko nyine ukuntu nashatse maze kuva mu bitaro namazemo igihe kinini hanyuma nza gushaka rero ngiye kubabwira ku buhamya ukuntu nashomereye nkashomera imyaka irindwi mbwira umuntu ushomereye mubwira ngo ihangane humura Yesu arimo kugushakira ubuhamya ushobora kuba ushomereye ukavuga uti biragenda gute ukavuga uti ubukene ko bungeze ahabi ukabura nayo ubukode ariko humura iyo myaka irindwi yose namaze nari mfite abana babiri mfite na mukecuru mfite n'abandi bana ba mushiki wanjye ariko Yesu yaradutunze imyaka irindwi ishize nibwo Yesu yampaye akazi rero humura nawe azakaguha rero reka dusome ijambo ry'imana riboneka mu itangiriro riboneka mu itangiriro ibice byaho 41 tugiye kuvuga ku mbaraga z'amasezerano imbaraga z'amasezerano iyo zifite naho ikamyo yaguca hejuru ijambo ry'imana riravuga ngo abayuda barusha abandi iki ngo baruta muri byose ngo kuko bafite ibyasezeranyijwe rero ifite ibyasezeranyijwe ukaba wibitseho amasezerano y'imana ntacyo uba naho waca mu bikomeye naho waca mu biteye ubwoba imana irakurinda imbaraga z'amasezerano ntabwo ushobora gukenyuka ifite icyo Yesu yakuvuzeho
ikurindira mu ijambo yavuze nabaye umushomeri amenyekanira ku mwenda umwe nabaye umushomeri nkajya mva Kakiri n'amaguru nkajya gusengera ku mushumba mwiza aho hose nkahagenda buri munsi hari igihe twabaga dufite repetition n'indi muri korali cyangwa se n'indi minsi imibyizi hari amateraniro ya nimugoroba aho hose nkahagenda n'amaguru hanyuma ndabyihanganira hanyuma nza kubona ineza y'Imana Imana ikajya imbwira ko izangirira neza Imana ikajya imbwira ko izantabara wowe ushonje ushonjesheje abana wowe wishwe n'inzara humura Yesu azakugaburira kandi uzahaga kubera yuko nanjye inzara yaranyishe inzara iranyica njye navukiye Tanzania nk'uko nababwiye Tanzania haba ibyo kurya byinshi ariko inzara yarandiye nkajya mvuga nti ubu ngubu nigeze ndya ndahaga inzara irandya irandya mvuye mu burwayi mbura n'unyondora ariko Yesu ngo iyo yakwanitse nta wukwanura kandi ngo arakaranga ariko ntashiririza rero ihangane wowe duteze amatwi ukaduhanga amaso urashomereye diplome yawe warayibitse ariko humura turayihesha agaciro mu mbaraga z'amasezerano mu mbaraga z'umuzuko nayo yongera igira agaciro kandi ni ukuri nubwo ubona bimeze bityo nubwo ubona umaze imyaka ingahe wowe humura nanjye namaze imyaka 7 nkajya nca imanza ariko Yesu yarantabaye rimwe aranezeza nanjye ndabya ndahaga yanzara irashira hanyuma utaragera kure nakubaza ni kubera iki ushobora kumara iyo myaka yose imyaka 7 uri mu bushomeri kandi usenga ariko ntubone igisubizo urimo kuvuga ngo Yesu ashobora kugutabara icyo atagutabara mu gihe cya hafi mu gihe umukeneye akaba yakirinjiza akagutabara mu gihe kuko kirekire Yesu ntabwo ajya atinda nk'uko abantu babivuga ahubwo abakwigisha kugira ngo ejo umuntu nakubwira ngo arashonje uzamenye uko inzara igana twizihije ku kiganiro icyo wabanje gukora uvuze yuko wamaze igihe kinini mu bitaro CHK none yari arimo kwigisha uburyo inzara iryana kandi wari uyizi n'ubundi hariya se ko nari ndwaye n'ubundi ntakibasha kurya kwiga byari byarananiye kubera uburwayi sibyo noneho mvuyeyo nkaho nakabonye icyonge cyangwa se nkaho mu magambo make nkaho nakondowe ndabibura ndakomeza nk'uko ngira ngo ndabibura ngira ngo ujye bivuga mbese nkajya mbona ibyo kurya by'agahimano ariko biriya Yesu abikorera kugira ngo sibyo ejo nubona ibyo kurya uzamenye ko inzara ibaho umuntu naza no kugabuza uzamenye kuko yabwiye n'abisirayeli babwira ibakura mu Egiputa irababwira ngo ngiye kubatwara mu gihugu cy'amasezerano ngo muzagenda murye muhage mube mu mazu mutubatse ngo ariko ntimusibagirwe urumva none se kuki bamaze imyaka 400 uragira ngo yari yarigize te yari naniwe kubakurayo mu gihe gitoya ariko biriya byose ishobora kuba yarabigishaga aha kuko narungubu bareba ko igihugu cya Israeli uziko babaye abacakara imyaka 430 ariko ubungubu uyu munsi wa none nibo bantu bateye imbere mu bintu byose hanyuma
ikindi kibazo nibaza ushaka kuvuga ngo impamvu Yesu ashobora kukugerageza muri ubwo buryo kuba abajyanga kwigisha uko inzara iryana ako si nibaza ukuntu ushobora kumara wenda icyumweru nyuma y'icyo cyumweru inzara yari inzara iri kukurya mu by'ukuri ntabwo waba wamaze kubona isomo ku buryo yaza akagutabarira igihe atamaze imyaka yose irindwi ku buryo wakwicwa n'inzara n'ubushomeri oya iyo biba bityo ntabwo Sara aba yaramaze imyaka hafi 90 n'indi atari yabyara imana ibikorera kugira ngo icyo bihero cyayo kigaragare sibyo kuko yo ikora ibyananiye abana b'abantu iby'abana b'abantu bagishoboye irabareka bakabikora ariko iby'abana b'abantu bananiwe nibyo Yesu akora niyo mpamvu rero akore kuko abanza ugashakisha icyo gihe cyose waba wishakashakiriza wamara kunanirwa rero akaba aribwo akora niyo mpamvu bavuga ngo akina finali icyo gihugu cya Isiraheli urumva bari bakirimo mbere bamaze kugenda bamaze gupfa abo wenda abana babo n'abazukuruza babo kuri ubu nibo wenda babayeho neza njye nkeka ko wenda Yesu ubwo avuga ati reka nkukarange ubashe gutegurira urubyaro rwawe niko wenda byaba biri ubwo radusobanura nkawe abinyuzemo kugira ngo oya buriya ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gihe cyashyizweho aba ari impamvu y'igihe sibyo kandi niyo mpamvu habaho amasezerano murumva noneho nk'ubu ngubu wenda tuvuge nk'ubu ngubu tuvuge nkanjye wenda impamvu iyo myaka irindwi yashize hari ukuntu ujya gushaka akazi warangiza ukavuga ngo Boniface ariyo reka muceho azanshakira akazi sibyo noneho icyizere cyawe ukagishyira muri Boniface kandi barakijijwe kandi yaravuze ngo ni Imana itajya ibangikanywa ni Imana ifuha ubwo ngubwo nanjye ndabikubwira bwa mbere jyewe umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu imyaka ine nizereraga mu bantu urumva najya no kudepoza nkabwira umuntu nti rwose uzangireyo uzamvuganire uzagira ute hanyuma rimwe njya gusenga ngiye gusenga ngira ngo n'uyu mugabo twari kumwe umwana w'umukobwa arancakira arambwira ngo umuhanuzi arambwira ngo kuba warizeye abantu ntacyo nzakora abanza uvaneho abantu rero Imana ishobora kugutinza mu bushomeri cyangwa ishobora kugutinza mu kigeragezo kugira ngo ubanze uyizere muri make nshaka kugira ngo umuntu udukurikiye abashe gusobanukirwa nawe ashobora guca muri ibyo bibazo waciyemo yewe agaca no mu birenze ibyo ngibyo kuvuga ngo isomo nashaka ko udukurikiye akuramo ni ukuba wenda niba yizeye imbaraga z'abantu cyangwa yizeye imbaraga za se wabo cyangwa nyirakuru cyangwa se yaba ari mu mahanga batandukanye yabareka ubundi akizera Imana nibwo ishobora kuba yamukorera igitangaza cyane akavana amaso ku bantu iyo ukiringiye abantu ntacyo Yesu akora kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Yeremi riratubwira ngo uwiringiye umwana w'umuntu avumwe arumva ni ukuvuga rero ngo nkange ikintu cyampejeje ku musozi niringiraga abana b'abantu ariko abana b'abantu maze kubavanaho nagiye mu ntara zitandukanye dukora ibizami dukora interview nta kazi mbona hanyuma amaze kuvana amatumbera Yesu wenyine yaravuze ngo ni umutumbe niwe banze ryo kwizera aho ngaho nibwo igitangaza gikorewe hari igihe umuntu ashobora kumva ko afite kwizera akatarasobanukirwa kwizera nyako kuko nshobora kwizera ngo iki kintu ndakibona ariko atari ko mbyizeye sinzi nimba udukurikiye ari igihe umuntu aca mu bibazo kwa kwizera ko nako kukagabanyuka akumva kubaho kwe icyizere cy'ubuzima nta gihari hari ibimuhinyuza hari ibimuhinyuza byinshi ndashaka ngo ubwire umuntu udukurikiye se niki yakora mu gihe
ibyiringiro byo kwizera mu gihe byamaze gutakara mu gihe yumva ko nta buzima buhari niki wamubwira kugira ngo abashe kongera agire imbaraga yongere yiyumvemo ubuzima yongere yiyumvemo kumva ubudasa bw'Imana muri we nicyo ngira ngo dusobanure ubundi kwizera ngo ni ukumenya neza udashidikanya ibyiringirwa yuko bitazaba urumva ni ukumenya neza udashidikanya ibyiringirwa ko bitazaba rero birashaka kugira ngo niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimugira kwizera nk'akabuto ka sinapi ngo muzabwira n'uyu musozi ushingukeho utabwe mu nyanja iyo umuntu hariho ibintu bimuhinyuza byinshi akabona koko icyo yari yizeye akabona ati se ko byari bimeze bisya none nkaba ndeba hajemo ibindi bintu bica intege byinshi ikintu akora ni ikihe yibuke ko hari igihe Imana yahabaye umuririmbyi yari yararirimbye aravuga ngo warahabaye Mana we warahabaye cya gihe niyongere yibuke Imana yahashize yibuke Imana yahashize avuge atari kose Imana cya gihe yantabaye ndwaye nkanjye ikamvana seyashika ubu koko irananirwa kunyishyurira iyi nzu Imana yahabaye cya gihe ngwa mu gico cy'abambuzi sibyo ubu koko irananirwa kuncisha muri ubu burwayi ngo nzabusohokemo neza nkanjye nigeze rimwe kuva mu kazi igihe cya korona nje nsanga abajura batatu ari ku gipangu cyanjye barambwira twamenye ko ufite amafaranga yaduhe ako kanya baranterura batandika kuntera imishyo urumva ariko gusa aho ngaho rero ikintu gikurikiraho ni iki uhita wibuka ariko se Imana yamvanye se yashika igiye kuntanga mu maboko y'abanyamahanga ibyo ntabwo Imana rero yabikora uhita wibuka Imana yahashize uwo muntu rero ureba ibyago cyangwa ingorane zishyikirana kuri we zirimo kumuca intege zirimo kumuhinyuza twamubwira ngo agire kwizera Imana yahashize erega wibuke ko wavuze ngo ushobora kuba ugeze muri kadire yo kuba wanasorwa mu nzu wenda urimo nyiriza amezi abiri atatu ane ananiwe kwihangana agusohoye hanze kandi wirirwa koko ujya gusenga ushoboye yewe nta n'umuziro ukuriwe uwo muntu uramuhikiye ibihe byiringiro by'ubuzima bimumereye gutyo urumva umuntu wasohowe mu nzu no kurya biba ari ikibazo uko byagenda kose ndashaka ngo umuremere ubuzima umuremere ibyiringiro ushingiye aho Imana yagukuye mu by'ukuri umuririmbyi yaririmbye ngo na nyuma ya zero irakora sibyo we ye kureba bamusohoye mu nzu koko cyangwa se bamwirukanye ku kazi cyangwa se arabona nyine ko byamucikiyeho nta mafaranga yo kwishyura ubwo bukode bamwirukanye se ku kazi numva n'umugore cyangwa n'abana araho ngaho nyine urumva byamuyobeye twamwihanganisha tuvuga ngo nta kindi kintu gihari niyo mpamvu nakubwiye ngo Yesu akina finali ashobora ngo hari ijambo rivuga muri Zaburi ngo ahari wararurira bwaki impundu zikavuga niyihangane ye guta umutwe ye kubona ko byacitse ahubwo asenga hari ijambo rivuga ngo iyo bikomeye kandi ngo iyo ugamburiye mu makuba gukomera kwawe kuba gupfuye gusa urumva we nahagarare haba kuko yaravuze ngo nzahagarara ku munara wanjye ndindi Imana igikora ibitangaza
ashobora kubona akabona Imana yohereje umuntu akaza akamwishyurira. Ashobora kubona Imana yohereje umuntu akaza akamuha inzu y'ubuntu. Mu Rwanda baravuze ngo ntawuvumira itararenga. Sibyo? We rero nakomeza amaso yahanga Yesu asenga nta kindi, nubwo bamwirukanye mu nzu, nubwo akazi kahagaze, urumva we asenga ntacogore, ntacika intege, ntagira ate, yiringira Imana ishobora byose. Ni Imana ishobora byose kandi Yesu ntabwo ajya atabara batarakwirukana mu nzu. Ntabwo ajya atabara batarashyiraho amatangazo. Ntabwo ajya atabara bitaragera iwa Ndabaga. Gusa tumubwire ngo ihangane mu kanya nk'ako guhumbya. Ibyo bibazo arabishaka aho byagiye ahabure. Niko byagenze ku nyanja itukura ngo Abanyegiputa babari inyuma, imbere hari imisozi hirya no hino, imbere hari inyanja, ariko Yesu arababwira, Imana irababwira ngo Mose ngo ubwira Abisirayeli bakomeze bagende. Sibyo? Bakomeze bagende bajye muri iyo nyanja. Muri iyo nyanja niho habonetse inzira. Rero nawe turamubwiye ngo nakomeze asenge, nakomeze yizere, nakomeze yiringire yishobora byose kandi ni ukuri iramutabara kandi iramurengera. Hari akantu kigeze gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ku mashosho media atandukanye, hariho umupasiteri avuga ngo ari kurira, ari kwigisha abantu babarokore, arimo kurira avuga ngo ahubwo se kuki yaba amasezerano Imana yaduhaye, Imana ntiyakwemera yuko nibura twagenda tukajya muri banki tukadepozamo aya masezerano ariko tugakemurirwa ibibazo dufite. Muri make bigaragara ko n'abakozi b'Imana bajya bagira igihe bakanamuka, imbaraga zikabashiramo, bagatakaza kwizera. Ni iki rero wakora mu gihe wageze kuri iyo kayo kubona ko byarangiye kandi nta gisubizo gihari? Urakoze. N'ubundi turaza kwifashishira ijambo riri muri mu itangiriro ririya rya Yozefu. Yozefu umenye ko bene se bamugurishije, sibyo? Noneho Yozefu arangije ajya kwa Potifari, arangije umugore we aramwifuza. Ariko Yozefu kubera ko yari afite amasezerano, sibyo? Amasezerano y'umuntu ayafite ajya arema ibyiringiro, ajya kurema umutima, sibyo? Noneho aravuga ngo mbese nabasha gukora icyaha kingana gutya gute, sibyo? Bishaka kuvuga iki? Ntiyari umugaragu hariya, ntiyari imbata hariya, ntiyari umuboyi hariya, urumva? Ariko yibutse amasezerano nk'uwo mupasiteri yavuze ati, cyangwa umukozi w'Imana ati, yaba amasezerano yacu dufite twayashyiraga muri banki bakaduha inguzanyo, ariya ni amasezerano mu buryo bwo mu mwuka arafatika, sibyo? Ariko mu buryo bwo mu mubiri ntabwo afatika, nta n'uwo wayabwira ngo ayemere. Ariko wowe uyazi, ni wowe uzi kagira ate kafatika akora. Niyo mpamvu rero yibuka Imana yahashize, avuga ati ariko hari ikintu Imana yambwiye, reka ndindireho gatoya ndebe, sibyo? Nk'uko Yozefu yarindiriye akajya mu nzu y'imbohe, urumva? Reka ndetse n'iri jambo turisome wumve imbaraga z'amasezerano. Reka dusome itangiriro 41 n'umurongo waho wa 51 na 52 gusa.
ngo Yosefu yita imfura ye Manasi ati nuko nuko Imana yanyibagije umuruho wanjye wose w'inzu ya data wose. Aha 52. Uwa kabiri amwita Efurayimu ati nuko Imana yanyororokereje muri iki gihugu naboneyemo umubabaro. Urumva Yosefu amaze kubyara, amaze kugubwa neza, amaze kuva mu nzu y'imbohe, amaze kuba minisitiri w'intebe, arangije yita abana b'amazina y'amagenura, aravuga ngo uwa mbere ngo amwita Efurayimu, amwita Yosefu yita imfura ye Manase ati nuko Imana yanyibagije. Urumva uwo muntu duhanze amaso reka Imana imwibagize umuruho we wose, imwibagize umuruho we yavukiyemo, imwibagize umuruho wo kwasi wose, imwibagize uburwayi, imwibagize ubushomeri, imwibagize muri za nzu z'ibyatsi, imwibagize akabona abantu bisasiraga icyarire, imwibagize byose. Aravuga ngo amazina y'amagirirano Yosefu yita imfura ye Manase ati nuko Imana yanyibagije umuruho. Hariho abantu barimo kugendana n'imiruho, imiruho y'uburwayi, imiruho y'abaruzi, reka Imana ibibagize iyo miruho. Urumva uyu mugabo urumva we yarizeye, urumva turi ku mbaraga z'amasezerano, si byo? Amasezerano ayagenderamo, aremeranga kuryamana n'uriya mudamu, aranafungwa, ariko icyatumye atsinda akananesha nuko yajyaga yibuka ibintu Imana yamubwiye mu nzozi cyara akiri mutoya, ubwo abandi ngo bajya gutashya imiba y'abandi ikagwa wowe ugasigara wemye. Urumva arangije aravuga ati ariko jyewe nzaba umuntu ukomeye. Nibwo yaje akabwira se ati jyewe ko twagiraga gutyo ko twasenyaga hanyuma imiba ya bene data ikagwa uwandi ugasigara uhagaze. Isa aramubwira ngo ubwo se ni ukuvuga ngo uzayobora bene so. Urumva uyu mugabo rero agira ate yiringira amasezerano. Nanjye mbwira abantu ngo nimwiringire amasezerano, amasezerano y'Imana iyo yiringiye ukayabagarira ntucike intege, ntuvuge ngo ntago bishoboka, ntuvuge ngo ndatenteburitse, ntuvuge ngo mbivuyemo, oya bigera aho ngaho bigasohora. Ngo wa kabiri amwita Efurayimu, amwita Efurayimu ati nuko Imana yanyoyokereje mu gihugu naboneyemo umubabaro. Reka Imana igutabarire aho waboneyemo umubabaro. Tubwire abantu ngo nibasubire mu midugudu yabo, Imana bari batabarira. Ni ukuvuga nk'ubu ngubu Imana igutabaye anje ntigutabarire hariya aho wabaye cyangwa aho uriho abantu bakuzi, ikajya ikagutabaye nko muri Amerika cyangwa muri Kenya ahantu utazwi, n'ubundi bavuga baturiya muntu yaje ari umukire. Mbwira abantu ngo nk'ubu ngubu nkanjye nakoreye Kacyiru nkiri umusore, hanyuma Kacyiru hariya ndaharwarira, hanyuma Kacyiru ndahakirira, noneho nza kuhashakira ndahabyarira ndahororokera, sibyo? Ni ukuvuga ngo rero uwa kabiri amwita Efurayimu ati nuko Imana yanyoyokereje mu gihugu naboneyemo umubabaro. Reka Imana iborokereze mu gihugu baboneyemo umubabaro, ahantu wasuzuguriwe, ahantu wambariye inkindi hanyuma ukaza kuhambarira incacabari, aho ngaho abari gutabarira, aho ngaho abari ho Imana igutabarira, bamenye ko Imana igirinda ijambo ryayo. Nk'uko tujya tubwira abantu ngo twararose, nk'uko uyu mugabo yarose Yosefu akajya abwira se, akambwira ati nabonye ukwezi mbona n'izuba binyikubita imbere, akambwira ati ni ukuvuga ngo jyewe na mama wawe tuzakwikubita imbere.
urumva mbwira abantu ngo nibakomere ku mbaraga z'amasezerano imbaraga z'amasezerano zirageraho ngaho zigasohora zirakora ngira ngo ndumva ari uko twamubwira tumbwira ngo nakumiremo ijambo hanyuma arindire ategereze ye kubona ngo bibaye kure oya ni impamvu y'igihe buri hari ikintu Imana ishaka kandi Imana ibigira ngo nikore ikintu he kugira ngo uzakitirirwa ni kubishaka niba kubakiye urugo he kugira abandi bazavuga bati ni twebwe twamufashije ni twebwe twamukoreye ubukwe ni twebwe twamuhaye inkwano ni twebwe twamuhaye iki oya Imana ishaka ikintu kizayitirirwa ndumva utukurikiye aho uri hose afite ikibazo gitandukanye wabashije gusobanukirwa ukwizera uko ariko namusaba rero agakomeza akatugezaho uburyo wabonye akazi waje kubona akazi nyuma y'iyo myaka irindwi byaje kugenda gute ubwo urumva nyuma y'iyo myaka irindwi bwari ubutayu bukomeye avuga ngo amazi y'agahimano ibiryo by'agahimano inzara ikakwica nawe wagiraho ngaho koko ukumva utaye ibyiringiro nk'umwana w'umuntu ukumva mu by'ukuri birakuyobeye abanyarwanda ni bajya bavuga ngo umwanzi aragakena umwanzi aragakena kandi bakavuga ngo indwara mbi ni ubukene ubukene butuma ugira ipfunwe ubukene butuma ugira ipfunwe niyo mpamvu turimo kubihanganisha abantu bakennye abantu bashumereye abantu bababaye babuze ibyo bagaburira abana babuze ibyo barya ariko ni ukuri Yesu aragabura Yesu uko yagaburiye Eliya ari ku kagezi k'ikirete akajya atuma ibikona nawe Yesu yakugaburira nanjye muri iyo myaka irindwi Yesu yajya agakoresha abakomeye n'aboroheje nkajya kubona nagiye umurimo w'imana nagiye gusenga hanyuma imana igakoresha umuntu agafata imodoka agapakiramo amakara agapakiramo ibitoki agapakiramo imiceri tutanavuganye ntanamusabye tutanaherukana hanyuma naza kuza nkasanga ibyo kurya birahari abana bakarya n'umukecuru nanjye nkaza kuza rero imana igira inzira nyinshi tukwihanganisha ngo wowe ushomereye wowe ufite ubukene bwinshi cyane tukubwira ngo ahubwo gusa ikintu nakwibariza hamwe n'ibyo byose urakijijwe kuko ubundi hari ibitatureba nk'abakristo muri Matayo 6:33 Yesu yaravuze ngo nimushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kose ibindi byose muzabyongererwa ikibabaje gusa ni uko abantu bashaka inyongera kuruta uko bashaka ubwami bw'Imana ahubwo mvuga ngo wowe ushomereye urakijijwe niba udakijijwe kizwa wakire Yesu nk'umwami n'umucunguzi mu buzima bwawe hanyuma Yesu akurwanirire yitwa Jehova Sabawati ngo ni Imana y'intambara hanyuma muri izo ntambara zucamo zaba ari iz'ubushomeri zaba ari iz'uburwayi zaba ari iz'ubukene zaba ari izo kwangwa zaba ari izo kurogwa zaba ari iz'ubutabwa Yesu arazirwana iyo umwizeye akaba ari we ushyira imbere
Yesu rwose arakurwanirira ntumenye ukuntu byagenze ubwo bushomeri ukabucamo kuko yarivugiye ngo nuca mu muriro ntabwo uzashya nuca no mu mazi ntabwo azagutembana rero nkubwira mfuti yanjye nkubwira uko wameze kose uvuga uti se uko nize nigiye ubusa cyangwa uvuga uti se kubera ko ntize nta mashuri mfite njyewe nta kazi nzabona oya aho Yesu yakomanga hose Yesu ntabamwima karibu Yesu niwe utegeka iyi si yose wivuga ngo ntabwo wize wivuga ngo ntabwo ugira imiryango wivuga ngo ntabwo ugira abakomeye wikwishinjikiriza ku bantu niko nakubwiye ahubwo wishinjikirije kuri Yesu hanyuma numara wowe ubwawe kumwiyegurira ako ari we wizera Yesu rwose azaguha akazi Yesu azakumara ubwo bukene Yesu azakumara iyo nzara Yesu azakunezeza kandi ni ukuri azaguha akazi akushaka n'ikigo ushaka gukoramo nakubajije ntabwo wacyumvishije kuko nakubajije ngo nyuma y'uburwayi nyuma y'ibibazo nyuma yo kuva mu bitaro ugashaka ukaba umushomeri nakubajije niryari wamaze kubona akazi ese kugira ngo ukabone byanyuze mu yihe nzira nicyo kibazo nakubajije kugira ngo nkabone byanyuze mu zihe nzira kugira ngo n'udukurikiye yumve yuko azakabona ashobora kukabona bitewe n'icyizere afitiye imana bitewe n'uburyo abanyemo n'imana ye yumve yuko wenda ejo cyangwa ejo bundi ashobora kuva muri ibyo bibazo akagira akabona akazi aha nakoze cyane ukuntu ubundi hari ikintu cy'umuntu ushobora guhanga ikindi ubundi ikintu umuntu ahanze amaso cyangwa ikintu umuntu ahanze umutima ubundi kiba cyabaye ikigirwamana nk'ubu mvuze ngo mana ndashaka akazi ndashaka akazi ndashaka akazi ndashomereye ndashaka akazi ndashomereye akaba ari ryo sengesho ni ukuvuga ngo uba wakigize ikigirwamana ni ukuvuga ngo ubundi nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo utumbere Yesu wenyine si byo ariko nirivuga ngo nimunsabe ndabaha mukomange mukingure sabe iryo jambo rirahari urumva ariko nanone we kuvuga buri kanya si byo werekana ikibazo urumva niko nshaka nibyo nshaka kukubwira urambaje utubundi akazi waje kukabona gute byaciye yageze mu myaka itanu iby'akazi nkavaho urumva ndavuga nti rero akazi ndakihoreye birarangiye niburyo imana igira abiha akazi si byo igira abiha akazi igira abitonesha igira abayo urumva ariko ntabwo ariko bimeze kuko ni Petero yaravuze ngo Imana ntagura abantu ku butoni ngo ahubwo mu mahanga yose ukora ibyo gukiranuka uwo nguwo iramwemera noneho impamvu ushaka kukubwira ngo akazi ukuntu naje kukabona haciyeho imyaka itanu wa muhanuzi nakubwira amanuriye akimara kumanurira ngo niringiye abana b'abantu nabavanye mu mutima n'akazi nkavana mu mutima ahubwo noneho nigira mu ivugabutumwa nshaka gukorera imana gusa nigira mu ivugabutumwa mu ruhengeri icyo gihe twagiye turi nk'abantu nka batanu twigira mu ivugabutumwa mu ruhengeri twibereye mu ruhengeri iby'akazi narabivuyeho imyaka itanu yarashize itandatu irashira ubwo ngubwo bigera mu myaka irindwi nanagenda yewe mu ivugabutumwa na telefone nyisigira mukuru wanjye nawe ajya mu Mutara arayitwara hanyuma rero icyo kigo cyaje kumpa akazi baza kumpamagara
Alleluia. Kugira ngo nyine uriya muntu ushomereye nawe yumve ko azabona akazi. Wibuke yuko bari abagabo ba Meshake na Shadraka na Abednego bari bayoboraga intara. Kandi kuyobora intara ntabwo bigeze bapurayinga. Ahubwo bakimara kuva mu itamero ry'umuriro baravuze bataba abagabo nimubahe intara baba ba gavana. Urumva rero ubwo nibiriye mu ivugabutumwa iby'akazi narabivuyeho kandi mukomeza mubwira ngo iyo myaka irindwi nubwo bitari bimeze neza ntabishakaga ijana ku ijana ariko ni ukuri Yesu yaradutungaga nubwo bitari ijana ku ijana ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nimunyurwe. Ikintu cya mbere mbwira umuntu ushomereye, mbwira umuntu ubabaye, mbwira umuntu uri mu bukene cyane, mubwira ngo nabanze anyurwe n'uko ari. Abanze anyurwe n'uko ari, ibyo abonye abishimira Imana. Abishimira Imana anyurwe, kuko Yesu ushobora kubona umuntu aguhaye ibiro bitanu cyangwa ibiro bibiri, ugashima Imana, ukabisengera, hanyuma Yesu akabitubura. Ukajya ubona bya biro bitanu yakuzaniye bidashira, byajya gushira hakaza ibindi, byajya gushira hakaza ibindi. Ikintu cya mbere abanze anyurwe. Noneho nanjye muri icyo gihe ndanyurwa, nabanze anyurwe, noneho iby'akazi bimvamo. Buri gihe natekerezaga ubushomeri, nkatekereza kwambara ubusa, nkatekereza inkweto yacitse n'umuntu yampa karikaribu nk'aha ku matapi, nkaba nta kwinjira mu nzu, ati karibu ari kugiye nkaguma hanze. Oya, nti nimumpe intebe nicaye hanze kubera inkweto zacitse. Ni iki? Nkagira isoni, nkagira ipfunwe. Urumva, niyihangane, anyurwe, anyurwe n'uko ari. Hanyuma narabivuyeho, naragize nte. Yesu Imana ireba ibiri mu mutima. Urumva, ireba ibiri mu mutima, ikareba ko ariyo wiringiye gusa, nta kindi kintu kindi. Utavuga uti mbonye akazi nagira gutya, none se kuki akazi gatinze, none se kubera iki nambaye ubusa, none se kubera iki? Ahubwo ukamwereka ibibazo. Oya, oya, ahubwo mwereka ibisubizo. Si byose, mwereka ibisubizo. Noneho ngubwo narabivuyeho, nisengera Imana, nambaye imbaraga z'Imana, kwivugira ubutumwa bwiza. Nibwo ikigo cyahamagaye kuri telefone yanjye, hanyuma telefone yari ifite mukuru wanjye aravuga ngo ni mu Mutara, avuga ati umuntu runaka turamushaka. Ababwira ati telefone niba ifite nawe ntari i Kigali, ariko ubwo ngubwo ngiye kumushakisha. Hanyuma nibera mu ivugabutumwa, ivugabutumwa rirangiye ndaza njya muri icyo kigo njya kubaza. Aranga ati hashize ibyumweru bibiri tugushaka, none muzaze muri interview mukore ibizamini, hanyuma akazi nk'uko nakabonye. Wiyumvishe ute imyaka irindwi ishize, umudamu, sinzi nimba warabonye akazi ufite umudamu? Oya, nabanaga n'abana na mukecuru. Wiyumvishe ute ukimara guhabwa inkuru nziza y'uko wabonye akazi? Namwe murabyumva ibyo nabwiraga nyine. Ubundi hariho kwishima, hariho kwishima. Narishimye cyane imyaka irindwi. Ubundi hari ibintu bitatu byanejeje mu buzima bwanjye. Nicyo kirimo. Urumva kumara imyaka itatu, kumara imyaka irindwi, ibintu bitatu byanejeje, n'icyo ngicyo nacyo kirimo. Narishimye ibyishimo birenga umunezero, birandenga. Ndavuga nti koko haracyari Imana, kandi Imana ntabwo irobanura ku butoni, koko nge nk'uko nabitekerezaga,
mvuga nti kwenda kubera ko ntafite degree ntafite ibiki nk'ibyo byose mvuga nti ntafite nabakomeye ariko Imana ntago ari kugireba Imana ntago ari kugireba nawe mukomeza mubwira ngo iby'Imana biratungurana ariko kubera yuko nari mfite isezerano Imana ngo imbaraga z'amasezerano nari mfite isezerano nkavuga ngo ariko nubwo nca mu bikomeye nubwo nca mu muriro nubwo nca mu nzara nubwo nca mu kuganya n'ibiki byose ntariko hari igihe kimwe iyi nzara izashira hari igihe kimwe kwambara ubusa bizashira hari igihe kimwe ntange nzacana wake nabimubwira ngo haracyari ibyiringiro niyihangane nuko nguko akazi nakabonye fanya tujya muri interview turakora turatsinda tubona akazi kongera turajya turahaga Imana idukora imirimo n'ibitangaza muri ako kazi havuyemo byinshi havuyemo ko gushaka irankwerera havuyemo akubaka twubaka amazu tugirira neza bakihangana kandi n'ubahari n'abana banjye babiri ari bo buzukuru be n'abandi bana ba mushiki wanjye babiri urabona abadamu uko yarihanganaga cyane ubasanga nyine ari kumwe nabo mbese ni nkawe ubarera ye kenshi nabaga nagiye ari ugushaka gisha gutyo cyangwa se ndi mu murimo w'Imana mu by'ukuri nta kibazo twigeze tugirana na mukecuru yari afite kwihangana kwinshi sipoza ko rero wowe wenda uri kumwe na mugabo wawe noneho ufata umugore uri kumwe n'umugabo umugabo yabuze akazi niyihangane inzira z'Imana nkuko twabuze bajya bavuga ngo zirihenga ngo imyenge ya supaneti ubajya imyenge ya supaneti n'imikeya inzira z'Imana ni nyinshi nanjye nababwiye ngo nabaga ntahari nabaga nagiye Imana igakoresha abandi bantu ntanavuganye nawe ntanasabye ntanagize nte hanyuma Imana igakoresha abandi bantu nkasanga bazanye ibitunga urugo mbwira uwo mugabo mbwira ngo niyihangane atumbere umusaraba ye gucika intege ye kureba ku bantu ye kureba ku bindi bintu hanyuma mbwira n'uwo mudamu mbwira ngo yihangane yihanganisha abana yibuka amasezerano yibuka amasezerano yibuka ibyo yavuganye n'Imana kuko niyo mpamvu twavuze ngo icyamu uwo muntu uca muri ibyo bintu byose akaba akijijwe iyo ukijijwe nta kibazo udakijijwe nawe turamubwira ngo nagira hahungira kuko muri Yesu ni ubwugamo wiringiye yaravuze ngo niba uri muri Yesu neza gumamo nibahungire muri Yesu guhungira muri Yesu iby'igiciro cyinshi reka rero mushimire wowe abanye natwe tukomeje ntabwo twasoze ikiganiro ariko reka tugisoze dusaba Karara
kugira ngo asengere wowe muntu ufite ikibazo gitandukanye, wowe uzi ikibazo ufite, ni wowe uzi ubuzima urimo, ni wowe uzi ubushomeri uri gucamo. Namusaba rero ko yagusengera, hanyuma nawe ukagira kwizera muri wowe ko ibyo agusabiye bikugirirwaho. Ubone tugasoza ikiganiro nkubwira ngo niba uri mushyashya nyaboneka ntugende udakoze subscribe, kandi kuko hano hazajya hacaho ibiganiro byiza, hari aho bizagukura kandi hari n'aho bizakugeza. Ndetse wibuka no guhereza inshuti zawe kugira ngo ubutumwa bugere kuri benshi, tubashe gushyigikirana mu murimo w'Imana. Muhaye ikaze rero, usabira umugisha cano, ndetse usengere n'abo bantu bafite ibibazo bitandukanye, ubundi dusoze. Reka rero inshuti z'umusaraba dusenge. Nk'uko nababwiye ngo umuntu wizera, kwizera ngo ni igiti cy'umwimerere. Kwizera naho utasenga amasengesho menshi, ukizera gusa. Kwizera nibyo binaniye abantu. Uwizeye akira indwara arwaye, uwizeye ubwo bushomeri buragenda, uwizeye ubuseribateri buribagirana. Mureke rero dusenge, mbabwira ngo musabe Imana ibahe kwizera. Uwizera yumva ibyo abandi batumva, atekereza niba adatekereza, areba ibyo abandi batareba. Reka rero dusenge, buri muntu wese yizere, hanyuma ni ukuri arabona ukuboko kwiza kw'Imana, arabona imbabazi z'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana ishobora byose, Simba wa Yuda, Mwamba wa kare, Data turagushimye kubw'ubuhamya n'ijambo ryawe twumvishije rivuga ku mbaraga z'amasezerano. Niyo mpamvu iyo umuntu yibutse amasezerano yawe, umugabo w'Imana yabwiye undi, arambwira muri Yosuwa ibice 14:6, aramubwira ngo ntabwo wibuka icyo Uwiteka yatuvuzeho jyewe nawe turi Kadeshi Barunea, akabivugira mu muntu w'Imana Mose. Kangwa kigeze nifite imyaka 40, nifite imyaka 85, imbaraga ziracyari za zindi. Ndasengera aba bantu ngo ubahe imbaraga, imbaraga z'umwuka wera, ubahe imbaraga, bibuke ni ukuri Kristo aho wabarindiye, bibuke Imana yahashize, wibuke ukuntu wabatabaye, wibuke ukuntu wabacishije mu bikomeye, na n'uyu munsi bongere bakugirira icyizere. Kristo utabare abantu bashomereye, utabare abantu babitse diplome zabo, degree zabo. Kristu turazisengeye, Mana ishobora byose, mu mbaraga z'umuzuko tuzihesheje agaciro. Reka ni ukuri Kristu badepoze, buri muntu wese adepoze mu kigo yumva ashaka, mu mbaraga z'amasezerano. Waravuze ngo nidukura ibishimwa mbiga batuzaba nk'akanwa kawe. Nanjye ndategetse mu mbaraga z'amasengesho, ndategetse mu mbaraga z'amasezerano, ndavuze ngo diplome zawe zizane, ndavuze ngo diguri zawe zizane, ndavuze ngo depoza mu kigo icyo ari cyo cyose ushaka, depoza ahantu ariho hose ushaka, mu izina rya Yesu Kristo. Uragendana na Yesu twamenye, uragendana na Yesu twizeye, uragendana na Yesu dukorera, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ni ukuri turasabye ngo feva y'Imana ikubeho, mu izina rya Yesu Kristo. Dukubise hasi ubushomeri, turashenye, turarimbuye ibifasha amaboko byose. Turavuze ngo rekura akazi k'abana b'Imana, rekura abadamu b'abana b'Imana, rekura amafaranga y'abana b'Imana, rekura amazu y'abana b'Imana, rekura mu izina rya Yesu imyambaro y'abana b'Imana, rekura. Muri Yesaya 65:24 harambwiye ngo tutaragutabaza uba watabaye Kristu, tukivuga uba wumvishije. Niyo mpamvu tukwinginze muri Yesaya 23:3 ugushikamijeho umutima, Simba wa Yuda Baba, tuseme nini? Tuko chini ya mwamba. Kristu bambike Mana, bunamure abarwayi bakire, abyuke ku gisasiro kwambyukije, muri kane kwangirira neza, kwantabara mu izina rya Yesu. Ko napfuye kwanzura nkaba ndi muzima. Data, ndagutabaje muri Yeremiya 33:3 ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibibazo bikomeye utamenya. Kristo, tabara abarira, tabara abababaye,
tabara ni ukuri Kristo abantu bamaremo imibabaro yo mu nzu yabase imiruho mu izina rya Yesu ubanezeze mpana ubagirire neza urakoze Kristo umucyo wawe ubonekera iki gihugu umucyo wawe ubonekera itorero tusaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.